turakwitabye karamenya gasani kuko duhamagaye ku neza yawe kuri buri munsi. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda, ije kutugira neza kuri wa gatandatu w'icyumweru cya mbere cy'igisibo, tariki 24 Gashyantare 2024. Isomo rya mu gitabo kivugura amategeko, umutwe wa 26 umurongo wa 16 kugeza ku 19. Musabwira abayisiraheli ati, uyu munsi Uhoraho Imana yawe akubwirije gukurikiza amategeko n'iyo migenzo. Ujye ubyitaho, ubikurikize n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose. Uyu munsi dore watumye Uhoraho avuga yeruye ko azakubera Imana, ariko nawe ugakurikiza inzira ze, wita ku mategeko ye n'amabwiriza ye n'imigenzo ye, mbese ukajya wumvira ijwi rye. Uyu munsi kandi Uhoraho nawe yatumye uvuga weruye ko uzamubera umuryango w'ubukonde yihariye, nk'uko yabigusezeranyije, kandi ko uzakomeza amategeko ye yose. Icyo gihe rero azagukuza, agusumbishe ayandi mahanga yaremye yose, uyarushe icyubahiro n'ubwamamare n'ishema, bityo ubere Uhoraho Imana yawe umuryango mutagatifu nk'uko yabigusezeranyije. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 119. Uhoraho, hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Hahirwa abadakemwa mu mibereho yabo, bagakurikiza amategeko y'Uhoraho. Hahirwa bumvira ibyemezo bye, bakamushakashaka babikuye ku mutima. Ni wowe witangarije amabwiriza, ugira ngo bayakurikize ubutayahuga. Icyampa ngo inzira zanjye zihame, kugira ngo nkurikize ugushaka kwawe. Nzagushimagiza n'umutima uboneye, maze kumenya amateka atunganye uciye. Ugushaka kwawe nzagukurikiza, ntuzantererane bibaho. Uhoraho, hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko, amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 5 umurongo wa 43 kugeza ku 48. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe, wanjye umwanzi wawe. Ngeho ndababwira ngo nimukunde ababanga, musabire ababatoteza, bityo muzaba abana ba so uri mu ijuru, we uvusha izuba rye ku babi no kubeza, kandi akavubira imvura abatunganye n'abadatunganye. Nimwikundira gusa ababakunda, muzahemberwa iki? Ese abasoresha bose ko babigenza? Maze se nimuramutsa gusa abo muvindimwe, muzamurushije icy'abandi? Ese abatazi Imana bose ko babigenza? Mwebweho rero muzabe intungane, kuko so mu ijuru ari intungane. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Mwebweho rero muzabe intungane, nk'uko so mu ijuru ari intungane. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ufungure buri munsi. Ufungure buri munsi. Ufungurira abandi buri munsi. Nyagasani araduhamagaye kugira ngo tugirire neza. Ube hamwe natwe kugira ngo Imana itambuke iwawe, maze ihatambagire, ikomeze kukugira neza buri munsi. Ngo umunsi umwe mu ishuri rimwe, ngo mwarimu yigeze yinjira arigisha. Uko ari kwigisha, akabona umunyeshuri ararangaye. Nuko mwamaze kugira amatsiko yo kujya kureba icyo umunyeshuri arangariye. Aza gusanga wa munyeshuri ari kureba inoti, amafaranga. Kubaza amafaranga y'u Rwanda ni inoti ya 5. Hari inyandiko yari iriho. Nuko mwarimu akajya abona wa munyeshuri arangariye ya nyandiko yari iri kuri ya note. Mwarimu bishoke ko akuba umuntu kamufashe, nuko ahita ashikuza ya note, arayifata, arayibika. Wa mwana ararira. Amaze kurira, bishoke ko atekereje ko mwarimu yitwaye burundu, ntazongera kuyimuha. Ako kanya wa munyeshuri ahita asohoka mu ishuri, ajya kurega mwarimu ko mwarimu yamutwaye amafaranga ye, inota ya 5. Nuko batumiza mwarimu mu kwiregura. Ubwo urumva ko icyari ishuri gihindutse urukiko. Baratangira baraburana. Ikirego cyagiraga giti, kubera icyo watwaye amafaranga y'umwana. Nuko mwarimu mu kwiregura aramubwira ati, nasomye kuri note aho umwana yarari kureba, nsanga handitse ngo birabujije kwigana iyi noti, verbe étudier. Nyuma yuko mbonye umwana arangariye amafaranga n'inyandiko riri kuri iyi noti, kandi njye nifuzaga ko uyu mwana ankurikira kugira ngo mwigishe, nahise nyifata, dore ko hari handitse n'ubundi birabujije kwigana iyi note. Ubwo rero nahise nyitwara kuko bibujijwe kuyigana. Nuko
wa mwana nawe mu kwisobanura, dore ko iyo ugiye mu rukiko ugomba kumva urega ndetse n'uregwa, wa mwana mu kwisobanura avuga ati oya, iyi note njyayo nanjye nahoze ntangara amagambo yanditseho ngo birabujijwe kwigana iyi noti, verbe imiter. Nahise numva ko ari icyaha gukora amafaranga y'amakorano, phobie. Ese ukurikije iri shuri rihindutse urukiko, ninde uza gutsinda uru rubanza, ari mwarimu ari umunyeshuri? Ese n'ukwigana di verbe étudier cyangwa n'ukwigana di verbe imiter, ari mwarimu ari umunyeshuri, ninde watsinze? Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Nguko umunyeshuri ufite ubwenge yakagombye kwigana mwarimu, ibyo mwarimu ari kumwigisha akagenda byigana. Ariko twebwe hari igihe tuba abanyeshuri, narinjye kuvuga babi, tugahera mu mafaranga, tugahera kureba amafaranga gusa, turangariye amafaranga, ariko tutari gushaka kwigana mwarimu uri mu ishuri. Mu gihe mwarimu yifuza ko twareka kwigana inoti kugira ngo tumwigane maze tumenye ubwenge, twebwe abanyeshuri dushakisha ibyo bintu byose byenda biturangaza, bikaza kurangira mwarimu tutamwiganye, ahubwo turi gukwepa, turi kurangara. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Amasomo kintu byacu dutegura ryoshye cyane, ubwo tugiye kuzirikana kuri iyo nshinga twakomeje kuzirikanaho kwigana, bize kudufasha kwiga tukabasha kwigana mwarimu. Mwarimu mukuru ninde? Ni Yesu Kristo, niwe twese dukurikiye tugomba kwigana. Ubwo intego remezo iraza kugira iti kwigana ubutungane bw'Imana, kuba intungane nk'uko Imana itunganye. Ese wabigeraho? Biragoye kubigeraho, ariko nukugerageza kwigana Imana. Amasomo y'uyu munsi aratwerekeza ku butungane, ubwo tugomba kurebera ku Mana aho kurebera ku bantu, ubwo tugomba kurebera ku Mana kuri Yesu Kristo aho kurebera ku bintu, dukomeza turangarira inyugute ziri ku noti, akazaze dutwara bikaza kurangira tubuze ubwenge. Mu isomo rya mbere twumvise Imana n'umuryango wayo bafitanye ikiganiro buri wese agomba gushyira mu rwe ruhare kugira ngo isezerano ryabo rikomere, ariko byose mu murongo wo kwigana Imana nyir'ubutungane, nyir'ubutagatifu. Iyo rero nabashije kumva ijambo ry'Imana nkayikurikira, birangira ndi no kuyikurikiza. Iki ni Imana isezeranya umuryango wayo kwizayibera Imana, nabo bakamubera umuryango mwiza. La fidélité, ubudahemuka ku isezerano. Nuko Uhoraho abwira umuryango we ati uyu munsi Uhoraho Imana yawe akubwirije gukurikiza amategeko n'iyo migenzo, ujye ubyitaho bikurikize n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose. Amen. Ibi rero Nyagasani umubyeyi wacu, Imana yacu, ntabwo azigera atezuka gutubera Imana umubyeyi. Nawe rero akagusaba kutazigera uteshuka ku nshingano ufite, ku masezerano, ugakomeza kumubera umuryango mwiza, kunyura mu nzira ze, kugendera mu nzira ze, kumukurikira ndetse no kumukurikiza, nguko kwigana Imana, ubutungane bw'Imana. Ni nayo ntero y'umurimbyi wa Zaburi uyu munsi, kurebera ku Mana aho kurebera ku bantu, aho kurebera ku bintu, nibwo tuzahirwa koko. Ubwo wagize ati Uhoraho, hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe. Amen. Gukurikiza amategeko y'Uhoraho ni ukurebera ku Mana, ubutungane bw'Imana, kurangamira uruhanga rw'Imana aho kurangamira amaboko y'Imana. Kuko abantu benshi hano ku isi dukunze gushaka Imana iduhereza ya mafaranga, ati mbereza amafaranga, akaba ibyo gusa duhugiramo, tukaza kwibagirwa kureba uruhanga rw'Imana, ubutoni bw'Imana, ubutagatifu bw'Imana, ubutungane bw'Imana. Nibwo tugomba kwigana uyu munsi ndetse no kubukurikiza. Burya kwigana ugomba kubanza nyine kuba wize kugira ngo ushobore kugira ute kwigana mwarimu, kwigana Imana. Na nibyo mu ivanjiri uyu munsi Yesu Kristo ari gutubwira, kurebera ku Mana aho kurebera ku bantu. Kuko ubutungane bw'abantu twebwe buracagase. Kubera iki? Kuko turi abanyabyaha, turi abanyantege nke, nous avons des limites, turacagase, dufite intangiriro, dufite n'iherezo. Ariko Imana yo, Imana ihoraho, nta ntangiriro ijya, nta n'iherezo igira, ihoraho. Imana ni byose, na niyo mpamvu tugomba nyine kuyireberaho. Kuko nta muntu w'umunyabwenge urebera ku muswa, nta muntu w'umunyabwenge urebera ko byananiye, ahubwo turebera ku wabishoboye kugira ngo tumwigane, tumwigireho, maze tumukurikire kandi tumukurikize. Uwo ninde? Ni Yesu Kristo uri kuduhamagara kumwigana, imite, bityo ibiturangaza byose tukabishyira ku ruhande, akaba ariwe turangamira. Buri Imana ivuze ijambo urukundo, biragoye ko umuntu yakunda 100%, nta marangamutima arimo,
nta cyene waho kirimo, nta rwikekwe rurimo. Ariko Imana gusa niyo yabishoboye, kuko yo ikunda, itagendeye ku moko, itagendeye ku mipaka, itagendeye ku idini, itagendeye ku bihugu, itagendeye ku misusire, igihagararo, ahubwo Imana ireba umutima. Imana ikunda abantu bose idacagura. Naho wowe nanjye, kubera inenge tugira, ureba umuntu ukawatangiye kumubonamo ikintu, ureba umuntu ukawatangiye kumubonamo amafaranga, ukawatangiye nyine gushakisha uburyo bwose yarangarira ukamwigana, ubwo ukaba wirinze nyine kumwigana, ntuzanigane nawe. Rero muvandimwe, urukundo nyarwo ni urukomoka ku Mana, ni urugomba gushingira ku Mana, ni ukurebera ku Mana. Imana ikize ku mbabazi, Imana ikize ku rukundo, akaba ariyo tureberaho. Ati reka nkune mugenzi wanjye nk'uko mbyumva, ntago wabishobora. Urukundo rwo kubeshyana, urukundo rwo kuryarya, ntago ruzaramba niba rutarebeye ku Mana, kurebera ku Mana. Umutwe wa 5 w'ivanjiri ya Matayo, umurongo 48 uko ufata mu mutwe. Mwebweho rero muzabe intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Amen, amen, amen. Turi muri iyi si, turi gushakisha ubutungane, ariko ntitwazabona ubutungane ku bantu, ahubwo ku Mana, kurebera ku Mana buri gihe. Nikize ku butungane. Akenshi twebwe abantu, impamvu dutsindwa, impamvu bitunanira, impamvu tutagera iyo tugiye, nuko dukomeza kurebera kuri bagenzi bacu nabo bacagase, b'abanyabyaha we nanjye, bikaza kurangira Imana tutari kwireba. Akaba mwana bereka inyenyeri mu kirere, aho kugira ngo ayirebe agakomeza kwirebera urutoki ruri kwimwereka. Akenshi tugarukira ku bigaragara, nyamara Imana itagaragara, yuzuye ku butungane, ikize ku butungane, ntaba ariyo tureba. Kurebera ku Mana, kwigana Imana. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo abayoboke b'Imana babiri barakundanaga, basengana, basengera muri charismatique. Ubwo yari Yohani na Mariya. Nuko igihe kimwe kiza kugera, bya bindi by'uko nyakibatarara bushyitsi, inkuru mbi iza kugaragara muri koraniro ry'aba charismatique. Yohana aza kugera cya aroga umwana w'ikinege wo kwa Mariya. Amaze kumuroga, iyi nkuru mbi irasakara, biza kuba nyine impamo ko Yohani yakoze ibingibi. Ubwo Mariya afata icyemezo cy'uko atazongera na rimwe gukandagira mu ikoraniro no guhura na Yohani, nta hantu namwe bazongera guhurira. Nuko Mariya arigunga agiwe, nyuma yuko amaze guhura n'icyo cyago, umwana we w'imfura, umwana w'ikinege, birangiye Yohani amwivuganya. Igihe cyaje kugera, baba charismatique ry'akoraniro basenganaga, babona koko igikuba cyacitse kwa Mariya. Uburyo Yohana amuhemukiye kandi barasenganaga. Ushoboye kumwe yari umuyobozi, undi amwungirije. Nuko aba charismatique bafata icyemezo cyuko bagiye gukora ubutumwa kwa Mariya ndetse no kwa Yohani, kugira ngo babunge. Ese ni babunga barongera bagarure wa mwana w'imfura, wa mwana w'ikinege wo kwa Mariya? Ukomeze ubyibazeho. Nuko baragenda, na nyuma yuko Mariya agahinda n'intimba bimushenguye, ameze nabi pe. Nuko babura aho bahera, barabunga. Yohana aza kwemera ko azasaba imbabazi. Bageze kwa Mariya, Mariya nawe baramwigisha kugeza igihe yemeye ko agiye gusaba imbabazi. Nuko umunsi wo kwiyunguragera, baba charismatique bakuru, kugira ngo burure Mariya yongera amererwa neza, baza gusaba Yohani ko yahereza Mariya inka iyi ngiyi ifatika, nyine ishya akababaro ku mwana wa Mariya yivuganye. Nuko Yohani kubera ko yumvaga nawe akeneye kubohoka kubera icyo cyaha yakoze kiremereye, aragenda inka imwe yarafite, nuko arayishorera ayishyira Mariya, dore ko yari ifite n'amezi. N'inka ni yayo nyine. Aragenda bigejeje kwa Mariya, bariyunga, bongera barasabana, bariyunga. Mariya rero atangira no kunywa ku mata yo kuri yanka. Bamaze kwiyunga, bishoboke ko batangiye no kugenda basabana mu kiliziya, ntawamenya. Hashize iminsi, Mariya aza kurwara indwara ikomeye cyane y'umutima. Ararwara, arivuza, anyura mu bitaro byinshi cyane, Mariya ntiyakira. Nuko ngo igihe cyaje kugera, byandi byo kwa mutindi yanditse ntiriva, Mariya ngo ari mu bitaro, arebye cyane, ari hafi gupfa, atangiye no kuraga kubera iyo ndwara y'umutima. Muri we agaharumva adatekanye,
byaje kugera igihe kubera icyo gihe cyose yamaze nyuma y'uko amaze kwiyungana Yohani yakomeje abura umutekano. Nubwo Yohani we yishimye, ariko Mariya nyuma y'uko biyunze ahubwo ibintu byasubiye urudubi, ntiyongeye kwishima na busa. Nuko ari ku gitanda arembye agiye gupfa, barangije no kumusezeraho, yarangije no kuraga. Nuko Mariya aza gutumiza kuri Yohani, maze Yohani amugeraho yari ari mu bitaro. Nuko Mariya aramubwira ati, umva rero Yohani, bari barantegetse gukubabarira, nakubabariye kubera ko babintegetse, ndetse ngusaba n'inka y'indishyi y'akababaro uranayimba, narayakiriye. Ariko ubu ngubu ndi hafi kwitahira, uyu munsi ndifuza gukubabarira noneho byuzuye, kuko cya gihe sinigeze nkubabarira, bampatiye gukubabarira ariko ntibyari bindimo. Uyu munsi rero nifuje ko mbere y'uko nakwitahira, nakwitaba Imana, nagusaba imbabazi, kuko naguhaye imbabazi zitari zo. Narakubeshye ko naguhaye imbabazi kandi ntazari zirimo. N'ikimenyetso, inka yawe yanka wampaye urayisubirana, yongera ibi yawe n'ukundi, kuko ngiye gukubabarira nta nicyo nkwatse. Mbaje icyemezo cyo ngiye gukubabarira ntacyo nkwatse. Inka yawe isubirane ni yayo, ubundi nanjye umbabarire nzitahire mu mahoro. Muri ako kanya birumvikana Yohani yararize bikomeye, kuko yumvaga yarabohotse, yumvaga n'ubundi yari yababariwe. None wumve ko Mariya koko atari yaramubariye mbere. Birumvikana Yohani yamuhaye imbabazi kandi ko wasubirana yanka ye. Hashize igihe gito, ubwo mutegereje ko mbabwira uburyo Mariya yaje kwitahira. Hashize igihe gito, Mariya bagiye kubona babona asezeye mu bitaro. Ya ndwara yari ikize, yararwaye umutima. Wa mutima uhita ukira nyuma y'uko ababariye Yohani, nyuma y'uko asubije Yohani yanka ye, na nyuma y'uko amubabariye. Abantu bose birabatangaza uburyo Mariya bari biteguye kumushyingura, none asezeye ibitaro, asubiye mu rugo iwe ari mutaraga. Abayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Ngicyo bita imbabazi z'Imana, impuhwe z'Imana, urukundo rw'Imana. Ni ugutarebera ku bantu ahubwo ku Mana. Izi mbabazi zo kwa Mariya yarazihatiwe n'abakuru ba karisimatike, abakuru b'ikoraniro, kubera ko bumvaga hari igitagenda koko ku bavandimwe babo. Nibyo koko abantu benshi dukunze guhatira bagenzi bacu gusaba no gutanga imbabazi, ariko tujya tuzirikana ngo izo mbabazi z'umuhate, izo mbabazi zo kwinginga, izo mbabazi zirimo kondisiyo, zirimo tena, question mark, ujye ushyiraho utubazo nka 5, kuko izo mbabazi akenshi kuba ari ukuguhata nka kwa kundi bahata ibirayi n'ibijumba, ariko zidakuturutseho, ziturutse ku bantu. Nguko abantu benshi twigana abantu, tukabigana aho kwigana Imana. Mariya uyu munsi nawe kumurikire ubabarira Yohani, uko akenshi ari igihe duhamagaza televiziyo, za radio, ati muze murebe uko ndi gutanga imbabazi, ndi gusaba imbabazi, muze murebe. Ariko uri kwiyerekana inyuma wababariye, wasanga imbere utarababarira, wasanga nawe impamvu utarakira buriya burwayi ari uko hari akantu wabikiye mugenzi wawe, ari uko utarababarira Yohani. Wasanga hari indwara warwaye, ari iz'umutima, ari iz'umubiri, ari iza roho, ukarwara umugongo udakira, ukarwara umutwe udakira, ukarwara igifu kidakira. Kubera iki? Ushobora kuba wababariye mugenzi wawe iby'inyuma kubera igitsure cy'abantu, ijisho ry'abantu, ariko imbere y'Imana utaramubabarira. Uyu munsi nawe wongere urebere ku Mana, aho kurebera ku bantu bari abakuru b'umuryango, bari abakuru mu nzego zo hirya kure, aho urebere ku Mana. Urebe ijisho ry'Imana, ijisho ry'imbabazi, urebe mu mutima. Ese buriya mubyeyi, umuntu akwiciye umuntu, ni ikihe kiguzi, ni iyihe ngwate, ni iyihe ndishyi y'akababaro yaguha kugira ngo guhoze amarira y'uriya muntu wapfuye? Ubu se wabona ikintu kingana umuntu? Iyi nka ntishobora kungana umuntu. Burya nutangira gusaba umuntu ngo nzanire ibingibi kugira ngo nkubabarire, uzamenye ko izo mbabazi ari iz'abantu nyine, ntabwo ari iz'Imana. Izo mbabazi ni iz'inyuma nyine, ntabwo ari iz'Imana, kuko imbabazi z'Imana nta kintu zisaba. Nicyo gitumye Mariya akira. Mariya akize kubera ko mbere kare kose yakiriye amaturo, yakira ibintu, ariko yari atarakira ubuntu bw'Imana. Imbabazi ni ubuntu bw'Imana, imbabazi ni ubuntu bw'Imana. Iyo cyose utarakira imbabazi z'Imana ntabwo ushobora gukira, ntabwo ushobora kubabarira ngo bikunde. Erega umuntu agukorera amakosa, agakwiba, akaguhemukira, agakwicira, akagukora ibintu byamfuramye, akagukorera ubugira nabi bwose,
ariko twebwe abantu turabanyantege nke, biragoye pe, biragoye kwamubabarira, biragoye, ariko birashoboka urebeye ku Mana. Nicyo gusa gishoboka mu byo bica akarongo. Ku muntu urebeye ku muntu, ushatse kureba, ushatse gutanga imbabazi umuntu waguhemukiye, akongera akaguhemukira, agakwicira, agakurogera, ku bwawe ntabyo washobora. Ku bakuru babigutegetse nabyo ntiwabishobora. Babimenamo amafaranga menshi, bakaguhereza ibintu, bakaguhereza inka, ihene, intama n'ibindi byinshi cyane, amatungo menshi, ariko nta gishobora gusimbura ubuntu bw'Imana. Niba nta mutima ufite ubabara ngo wongere ubabarire, ntibishoboka. Niyo mpamvu ijambo bita compassion, ijambo bita miséricorde, souffrir avec, kubabara. Mariya akababara mu mutima, ugahora umurya, abaganga bagashaka indwara bakayibura. Kubera iki? Agomba nyine kubanza kubabara kugira ngo azabone uburyo ababarira Yohani, bikarangira nyine aronse imbabazi, akize. Kubera iki? Kwigana impuhwe z'Imana. Iyaba uyu munsi nawe wakundaga ukumva ijwi ry'Imana, ukuntu Nyagasani agenda atambuka iwawe, agukomanga ati, wasanga nawe warababariye bya nyirarureshwa, wasanga warasabye imbabazi bya nyirarureshwa, wasanga waratanze imbabazi bya nyirarureshwa, wasanga warabikoze by'inyuma ku gitugu cy'abantu gusa, ariko nta mutima, nta butungane burimo. Kurebera ku butungane bw'Imana, kwigana ubutungane bw'Imana, nk'uko umunyeshuri ufite ubwenge yigana mwarimu akamukurikira n'umutima wose, niko umukristo nawe agomba kurebera kuri Kristo ufite ubutungane busendereye, akamwiga, akamwigana, ubundi akamukurikira, akamukurikiza buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.